Ni inama izaba tariki ya kane Ugushyingo 2024 ikazitabirwa n'abarenga 600,000 baturutse imihanda yose y'isi. Muri iyo nama kandi biteganyijwe ko hazaba imurikabikorwa ku bafite imishinga y'ibirebana n'ingufu z'amashanyarazi. Ni inama yateguwe ku bufatanye na Minisiteri y'Ibikorwa Remezo n'ibigo biyishamikiyeho birimo Informal Markets ndetse na Rwanda Convention Bureau. Umuyobozi mukuru ushinzwe ingufu muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo Mugiraneza Jean Bosco yagaragaje ko kwakira iyo nama mu Rwanda ruzabyungukiramo byinshi birimo no kunguka ubumenyi cyangwa abashoramari bashya mu birebana n'amashanyarazi, ariko nanone bidasigana no kwinjiza amadovize mu rw'imisozi igihumbi. Ni ukuvuga iyo abantu bateranye inkuku bazaba ari abantu benshi baganira kuri ibyo bibazo. Ibyo bibazo biba bihari, ibyo byuho biba bihari, usanga abantu baragiye babikemura mu buryo butandukanye. Kuko muri iki gihugu babikemuye biba bitandukanye nk'uko mu kindi gihugu babikemuye. Iyo abantu bahuriye hamwe rero nk'uku nguku bareba ibyo bibazo, ibyo byuho bigiye bihari, bakaganira uko bagiye babibonera ibisubizo, abantu bakagenda bigira ku bandi, abantu bakagenda bunguka ubumenyi, abantu bakagenda bahuza ibitekerezo. Indi nyungu wenda umuntu yavuga ni uko muri ino nama hazaba hari abantu batandukanye bafite ubumenyi butandukanye. Hari abahagarariye inganda ziba zikora bino bikoresho, amamashini dukoresha tugeze ingufu z'amashanyarazi ku bantu bazaba barimo. Hari ababicuruza. Ikindi nanone nko ku gihugu mu buryo bwo kwerekana ko dushoboye, nabyo biba byerekana ubushobozi bw'igihugu mu kwakira inama nk'izi ngizi no kuzakira neza. Si ahantu hose uzajya mu nama ngo bakwakire neza. Si n'ibihugu byose muri Afurika bishobora kwakira inama nk'izi ngizi. Ni uko abantu bazaza muri iyi nama urumva bazahamara iminsi itatu. Hari amafaranga azasigara mu gihugu, hari abazarara mu mahoteli, hari abazajya mu maresitora, hari abazajya mu masoko, hari amafaranga azasigara mu gihugu. Iri murikabikorwa riteganyijwe kuzaba tariki enye gushyika kuri esheshatu Ugushyingo ryitezweho kuzahuriza hamwe abantu bafite aho bahuriye n'urwego rw'ingufu ku mugabane wa Afurika ndetse no hanze yawo. Mu kibazo cy'amatsiko Mugiraneza Jean Bosco yabajijwe n'umunyamakuru kuri B+ TV kugira ngo itangazamakuru rirusheho gusobanukirwa niba iyi nama izatanga igisubizo kirambye cyo kugira abashoramari, abinjeniyeri b'Abanyafurika bakora ibikorwa remezo bifite ubuziranenge kugira ngo amafaranga abanyamahanga bazanaga kuri uyu mugabane nibongere kuyasubizayo binyuze mu kuyabahemba kubw'ibikorwa remezo bakoze, yagisubije muri aya magambo. Ni ikibazo gikomeye bagenzi banjye bari bumfashe, nyine uravuga Nkotanyi B+ TV. Ni ikibazo cyiza, ni ikibazo cy'ubwenge kuko aragira ati nibyo koko zino nama zitwinjiriza amafaranga mu buryo bumwe, ariko mu bundi buryo ya mafaranga twinjije niyo tuzajya kugura ibikoresho hanze, niyo tuzishyura za mpuguke baba experts baba consultants. Nemeranywa nawe ku icyo uvuga, aricyo ko ari ibintu dukwiye gufatira ingamba, kandi hari ingamba zafashwe, ariko ni uguhoza kugira ngo ya madovize twinjije agume mu gihugu, ibyo dukura hanze bibe bikeye, nibwo ubukungu bw'igihugu buzakomeza gutera imbere butagenda guhungabana. Iyo Nkotanyi yari yabajije biriya byo kuza abantu bakaza tugakora inama nk'iyi ku rwego mpuzamahanga, ni ibintu byiza nk'uko bitwinjiriza devize, ni nako tugenda natwe duhawe ubumenyi kubyerekeye urwego rw'ingufu. Dushobora gusubiza amaso inyuma mu myaka icumi cyangwa se 15 ishize, ntabwo tujya dufite inganda zikora ibikoresho by'amashanyarazi. Uyu munsi dufite inganda zikora y'amapoto dukoresha mu kubaka imiyoboro, dufite n'urundi ruganda rukora insinga z'amashanyarazi, aho kera byose twabiguraga hanze. Uko tugenda rero twakira izi nama tugenda twiga
uko yabivuze tumugurana ibitekerezo kandi tugenda twiyubaka ari mu bushobozi ntabwo navuga rero ko amafaranga yose yinjira mu gihugu yose asubirayo tugura ibikoresho nicyo kintu nashaka kongera ku byo DG yari yavuze bishyize mu magambo makeya umuntu arunguka mu bitekerezo ko tugenda tu exchanginga twungurana n'abandi bagenzi bacu baturutse muri Afurika ni platform ya Africa Energy Expo ni nini cyane ku buryo ari byinshi izadusigira hano mu gihugu ni umwanya umuntu aba yabonye wo kuganira n'abandi bagenzi bacu bayobora ibigo by'amashanyarazi umuntu atangira ku rwego bavuze ko ari abaministers bazaba bahari mu rwego rw'abakora amategeko abagenzura utilities ibigo by'amashanyarazi ndetse n'abari mu bucuruzi ikindi kidufasha ni yuko tekinoloji zigezweho cyangwa se aho urwego rw'ingufu ruba rugeze abantu baza gukora imurika tubona ibikoresho bigezweho ndetse mukaba mwanagagira ukuntu yaza ikagera hano mu gihugu urakoze yarabajije amafaranga n'ubundi barayasiga tugahita twongera tukayatanga turi guhaha ibyo tudafite izi nama RCB ishinzwe gushakisha inama mpuzamahanga intego nyamukuru ni ukuzamura ubukungu bw'igihugu binyuze muri ayo muri izo nama zitandukanye ariko hari n'intego abantu batabona cyane ni ugusubiza ibibazo igihugu kiba gifite iyi nama bavuze ko hazaba harimo high level summit muri iyo high level summit haba harimo investors abo ba investors baba bari gushaka opportunities kandi opportunities zituruka kuri za gaps baba basanze mu gihugu inyinshi rero baraza aho bati ese iyihe gapu iri muri iki gihugu kugira ngo tugikuremo opportunity dushobora kuzakuramo rero aba investors bafasha ko bya bikoresho tujya kugura hanze bishobora gukorerwa mu Rwanda ibyo amafaranga azajya akomoka na iyo nyunganizi nk'ayo kubikuza neza neza naho ku rundi ruhande umuyobozi ushinzwe imurikabikorwa muri Informo Markets Ade Yusufu yagaragaje ko harimo amahirwe y'ishoramari kuko izitabirwa n'abantu b'ingeri zitandukanye kandi bafite imishinga yatanga ibisubizo mu kuziba icyuho kiri mu Rwanda no muri Afurika muri rusange ndetse yongera ko kandi iyi nama iri mu zambere zishimangira ukwigira kw'Abanyafurika mu gushaka ibisubizo bibabereye also we talk about you know job creation a lot of the people that are coming to our events either they have a representation in Africa already or they don't or they're looking for partners in Africa. Most of them don't want to come on their first time to come and set up offices here. Maybe that would be a long-term goal, but first of all, they would like to have local partners. They want to have people they want to work with locally. And how that would impact on the local market is they will find reputable companies here that are local companies that they will partner with either as a wholesaler or as a distributor or as an agent to work with them locally to service the markets. U Rwanda rugaragaza ko kuri ubu 80% by'ingo zigerwaho n'umuriro muri iyi nama kandi bikabiteganyijwe ko nibura abantu 600,000 bazayitabira ibigo birenga 150 bizamurika ibikorwa byayo abashoramari barenga 500,000 bakazayizamo ni mujye bazatanga ibiganiro bagera kuri 70 bazabaturutse mu bihugu bitandukanye